manga muri manga no mumyambarije ngarabyo cyane neza ni kuvuga musiga mubigira ndagatama ka Yesu ndanezerewe cyane yewe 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 ahantu harahiye mukamusa ni kuri gitari yewe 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 byabamare bimeze mute powa powa ni sana arebe muze fresh ndashima imana mukamusa muzite meze neza niki mwiti yagatukaye ego njavindura mutse kubonera aho sinabona kane nakabasite Shall we? Just listen. I was this good just laying. Rumors now go the fuck of a motto. Yeah, where you were, yeah, where you were. Nagisugo, very cool. Nagisugo, no, the one go, yeah, where you were, yeah, where you go, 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 Buri manga kitabona ni ikihe? Ukamuso ufite manga? Yego ndayifite. Oyibona. Ukamuso maze batunyiriza ko kuri gitari abantu bumve kwanza kuri gitari naho kuno. Agomba gushya ni Olive na Asfiwe Asfa chama bari ndona ka official iko Asfa official yandi pause designer the young presenter in the country today ndi kwani byama mari na no muririmbyi n'umucuranzi rekaba duhe show kamu duhe show iba ita power tv show kora subscribe kugira ibintu bimere neza cyane Amen. Hallelujah. Namurambararo.
Oliver adukwitirira ka Amina kumurambara. Oh Amina, Amina ariko. Amina. Amen. Ai, nagutere subscribe. Ni subscribe. Amina. Zabageni. Bwo ndiba bamba imeta. Eh, akubuti nako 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 na sare muri se. Eh. Oliver. Mezuti. Meze neza nakibazo. Umwaka utangiye gute? Ah, umwaka ngutangiye neza. Nta kibazo urebye. Muri muzika uhagaze gute? Kwanza hari abantu batari baziko uri umuhanzi. Giri ukuntu bibwira nk'umuhanzi ubwira uti Oliver ni umuntu kimwe muri muzika. Oliver ni umuhanzi uririmba ku giti cye, akaba no muri ministeri aririmbamo, ariko muri no minsi ndi gukora ku giti cyanjye cyane, mfite indirimbo nshyashya yasohotse audio. N'izindi ziracyahari ndi gutegura nazo kuzazisohora kuzishyira hanze. Muzika ukaba urayitangiriza? Muzika nayitangiye kera ariko ni ibintu twavukanye. Mbese ni impano umuntu aba yaravukanye akavuka nyine yumvamo ikintu akunda ikintu, kumva umuziki kabisa ni umuziki ngiye nkunda kuririmba cyane. Ntabwo uzi igihe wayitangiye? Nayitangiye kera, ntabwo nakubwira ngo ni ryari. Nayitangiye kera gusa nyine aho bitangiriye kujya hanze ni hari gushyira nk'imyaka ibiri. Ko nakoze indirimbo imwe biranyine bisa n'ibizimye. Ejo bundi ariko nongeye kubyuka noneho naje nje. Ubyutse muri uyu mwaka? Mbyutse muri uyu mwaka urangiye. Naje de byarasinziye koko. Ya rero naje ngiye gukora kabisa. Agiye gushya. Umaze gusohora indirimbo zingahe? Hanze hari ebyiri. Gusa n'ikindi kintu wenda hari abantu bazi Mukamusoni mwivuga nk'umuryango. Hari abantu batazi ko kuko Oliver muvukana wenda bakababonye. Nababwira nyine Oliver ni umuvandimwe wanjye. Ni umuvandimwe wanjye arankurikira ko abantu benshi babazi ko ari impanga, rero twahisemo kubyemera. Abazi ko turi impanga ntacyo bitwaye ariko turakurikirana arankurikira. Hari abantu bakumenyereye mu Kigogwe Comedy. Uyu munsi bakubonye gucuranga gitari bya daje no kuririmba none. Utazambona kuri piano. Mbagomba kubahindurira. Reka turege gutindira abantu ntiyakubite indi ndirimbo. Sinabona amagambo ahagije nkoresha ngo mvuge gukomera kwawe. Sinabona amagambo ahagije nkoresha ngo mvuge gukomera kwawe. Mutuye indirimbo uyakire ikubiyemo amashimwe yanjye yose. Mutuye indirimbo uyakire ikubiyemo amashimwe yanjye yose. Sinabona amagambo ahagije nkoresha ngo mvuge gukomera kwawe. Mutuye indirimbo uyakire ikubiyemo amashimwe yanjye yose. Mutuye indirimbo uyakire ikubiyemo amashimwe yanjye yose. Harahiye. Harahiye. Hadashose. Ndatwikosho. Oliver, uririmba gospel? Iyo ndirimba gospel. Ndirimba gospel nizo nkunda. Nizo ukunda? Naho se sekira ntabwo zikunda? Sekira ntabwo ari cyane, nazo ndazikunda ariko ntabwo. Biteye nyine, hari ukuntu twakuze dukorera muri ADPR, twebwe turaba muri ADPR imbere indani. Rero ntabwo twakurimba sekira mu rugo. Twakuriye muri ADPR nyine, ni umuco wa ADPR, turirimba gospel rwose. Gusa ka sekira yose wose nk'ahantu ntabwo ujya ukabya? Cya rwose ibintu byo kubyina byaranze rwose, Mukamusoni niwe ubishoboye. Nge rwose ngenda muri gospel imbere cyane.
mbese ni gospel niyo niyo muziki yo gospel niyo muziki nkora bibaye ngombwa yuko ukora secular ntago nta kintu cyatuma ukora secular secular sinzi ariko ntago ntago nyiyumvamo ku buryo nayikora iyi ntago nyiyumvamo gusa nkunda umuntu ukora secular tuvuge nda nk'umuraperi agusabye collab yo mukorana ansabye collab nayimuhereza nayimuhereza ngakora ariko ndakavuga ko murimbira karefu ariko ari muri ari muri ari kugiririmba secular ukamurimbira karefu ema muri nta birenze nabikora ariko ntago ngiye kugita cyanjye ku bintu ibintu nakwibanda nyine ngo mvuge ndajya muri secular muri secular wapi ukamusora abantu batari bazi batari bazi ko uzi gucuranga itaye saba bambabaje ariko arabantu arabantu nyine babazi yuko nyine uri wa mukamusoni muturage cyakora nyine abantu benshi niko babazi ariko buriya mukamusoni mva uyu nguyu nanjye mutekerezo nyine njya numva nubwo babonyeze icyangwe mbega icyangwe nahabye ariko bari kukibona nawe ntabwo bari kukibona gusa mwambaye neza tumwese ni bisanzwe ariko gusa ko mwasanishije hose ku misatsi mu josi n'imyenda inkweto byose ni ibisanzwe bazajya kuri yagiza yacu barebe abadufaringa abashuti bacu babona amafoto nyine byose tuba twambaye ibisa kuva rero nawe mwarabikomfirimye ko muri impanga bya turi impanga muri impanga no mu myambarire mwarabyo cyane neza ni nagusekura urabona ko dusekera rimwe neza ngo byuje ndakaba dasi ngiki nuko wamucuze oya sha nago aramucuze cyane nicyo kibazo cye aracura nuko bivuze ariko rato urakoze kwishira nange muri imitsi ndikubaho nyine nkamuharira ngo ntago arutse yanganaga nange si gutya nanganaga ndikujya mbivaho wagaza akazamura kugira ngo ture ko twareshya ariko biri kuza ukazagira nagira gatama nk'akaba ubwo sara unatarindashe afite itama ubwo se muhagaze ko twahita tubona kibongera yahita agaragara cyakora mushaka kumubona se tumugaragaze nyaboneka tumugaragaze sha mwari dukwitira kandi musi ni show no kuba ha show ni power tv show mukore subscribe murana dinshi bimbuza gukora ubushake bwawe mana ubushake bwawe mbirira wuri musi gukora ibyiza ariko ibyo ngambiriye ntabari ibyo nkora embeje uko nzagukorera mana ngeze kugupa mu minsi nsigaje iyo kubaho kwanjye unshoboze kugukunda gukiranukire umwanzi wanjye ahoranera ngateshuka inzira zawe imbere namenye ko ngozwe n'igicu n'ingabo nyinshi zikomeye ntabwo bamfite habe na gato Yesu mbereye maso namenye ko ngozwe n'igicu n'ingabo Kangwe nayo nayo nabaga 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 n
ugateta nkumbe baka kuvugisha ngala wi kumwanya ngafite ijwi nk'indya bamarayika kandi uri kumubesha cyakora nda nkanje bimbwiye birumvikana suri kumujwi ryanje se n'umugabo asfa we sha wamwira ko ndi fit ubona kibazo ayo bana yababye babye bimbere ako mfite amajwi meza by the way thank you espera gore tuzi kuri ba bigeze ngo Eh go kuzamenya nibindi. Ndizi kuzi gucurana gitari byonyine cyokoze. Eh bwo nyine nibindi umunage nzi ibintu byinshi nuko. Nzakubona no kuri piano noneho. Mana yanjye uzamfora kandi wasanga utamforowing. Sha mana yanjye wasanga atagufforowing. Uza nimu mforowing ara ntako nabo utabizi ko nyizi nayo. Kora ko ari utu video ndi gucuranga piano. Urumva rero? Asfa mugisha ariko ntago ari hagati ya sana fa nta irimo ni asfa ese na fa birafatanye mugisha bahita mbona tu Olive wo yitwa gute kugira abantu Olive official eh nanu ni baba kwisho uyu muryango menye utwika eh wakwereka papa na mama ngo wamenya ko hahije na basirimu byatari ni ndaye wundi muntu uyu wanyu ufite imana yo kuririmba Sakwari famiye yose papa acuranga solo gitari ya solo sinzi nimba yize tumwiba acuranga nyine ni umucuranzi wa solo azi no kuririmba nyine nuko bari bize mu kazi ariko nawe mu kigo hanakorera ah hahora hari so hahora hari so mama nawe ni umuririmbyi muri korali nabana bose nabaririmba usanga mu gitondo ndagata makai katuririmbira ariko ati mbiye kayi bako muri famiye twiga koko ducurangira Ndagata maka Yesu ndanezerewe cyane fitu mungeri mwiza ananiraneza arankunda ndabizi ijwi rye ndagitawe uza uzaza mu rugo uzaza mu rugo tuguhesho abana baguhesho umuryango wose duhesho kuri papa ugeza kuri butsuri Eh ana hahora hashyize dukaba hahiye ko naba no muririmbye muri korale nuko ntakazi gucuranga nka ka gitari cyapfiye oya ntago bizi byaramusize ariko no muririmbye nawe aswa vuge rero ko yuko gucuranga basubira ko bavanye kuri viewa sha niwe no bivanyeho tu kuko nabona gacuranga nkabikunda ndabyiga arabya appreciating nyine urabizi nk'umu baby yakoze nk'ikintu runaka nk'ibi babazi kumuzika ari wabahungu ariko ngiye anteye courage arabyishimira amereza gitari hari gitari nakoreshaga mbere ko nguri nuko namaze kuguri nyihereza barumuna banje nabo bacuranga bari kubyiga rero mva ni mu mbyeyi wawe yishimiye ibikorwa ukora kagwereza nibyo ukoresha ni umugisha nyine ukomeye no ibintu byo kurimba nabyo buranirwe niwe mwayiva eh cyane kwaririmbara kwaririmba ukumi muramuhaba muramuhaba kabisa kagimbira gusa Olive indirimbo nshyashya washize hanze yitwa ngo iki ah yitwa araruhura by Olive umutesi kuri YouTube iraboneka iraboneka irimo ihe message ah message irimo indirimbo nyine itubwira ko Yesu aruhura adakize nimba zo mu mitima akaruhura abantu tubwira abantu abarushye n'abaremerewe bamusangara ruhura n'ukuri amen amen Olive ndashaka none iyo ndirimbo ariyo umuntu w'umuturirimbiraho ndashimu bw'ubuntu gawe bwa ngijije ukanyuzu shinge momotima yesura mbaye ndashimu gobunu gawe bwangijije ukanyuzu zindirimbo samashimwe momotima
umusange araruhura akiza intimba mu mitima uwo mwami araruhura urushe uremerewe umusange araruhura akiza intimba mu mitima uwo mwami araruhura Indirimbo z'amashimwe mu mutima Yesu urahambaye turafashijwe koko ahitsano ye nyine yitwa Olive Mugisha sibyo Olive ofisha kuri YouTube Kuri YouTube. Ndaje kuhinduka. Arega wowe. Wowe. Ubiheruka cyera. Twagiye mu ndi. Ndaruka no mwaka ushize. Ibageho bakore subscribe ba sharinge ni ndimbi ryose. Ndirimbo nziza cyane. Iri mu butumwa bwafasha buri wese. Abana, abakuze, abakecu, abasaza. Bungana rwose. Nogira message wende ugenera nk'abantu babara nk'abantu bari kubone bagukunda n'abantu bashyashya bari kubone rubwa mbere. Ah message nababwira nyine Yesu arabakunda. Kandi nyine senga sifiye koko awaje usenga awaje ukizwa n'ukuri Yesu arabakunda abantu badukurikiranye kandi ndabashimiye kuba mwadukurikiranye nyine Imana ibahereza umugisha kandi ibyo mukora byose muri uyu mwaka gushaka ku Imana kube kuri mwebwe kandi ibyo mwifuza Yesu abisubize murakoze cyane iki kiganiro ndikumva tugikoze byihuse kubera ko abantu bihangaye wenda hari abantu barabikunze kumva byanda byakomeza ariko ikirere kirahindutse tuzakora n'ikindi ubutaha reka mudukubitireho no ikintu cya nyuma dusoza tunigendere Ni wowe gusa Yesu ni wowe gusa Ni wowe gusa Yesu ni wowe gusa Ni wowe gusa Yesu ni wowe gusa Ni wowe gusa Yesu ni wowe Ni wowe gusa Yesu ni wowe gusa Ni wowe gusa Yesu ni wowe gusa Ni wowe gusa Mana ni wowe ni wowe ni wowe ni wowe ni wowe gusa Yesu ni wowe gusa ni wowe Ni wowe gusa turasoje
show. Yeah, kuri the power show. Turasaje. Turasaje. Turasoje, turasoje. Hari ikintu wenda mwamwifuzaho ndakubwira abantu tubasezera. Icyo twabwira n'undi ni ukubashimira bagende kuri channel yanjye kuri YouTube nyine bakore subscribe na share na comment. Instagram bagende bamfollowing Olive Official na YouTube ni Olive Official kandi mane bahamugisha nta bindi byo kuvuga mwakoze kudukurikirana. Nanjye nyine icyo nababwira bamutera inkunga to izo ndirimbo ze zijye hanze bakoreshe na like ni nziza zirafashije nuko indirimbo zaba barakoreze ryo akoze umuntu uririmba akaririmba ngo urubwa rwamberaga wararunyamboye kandi yarwamburwa kishima yararwari rumubereye urumva rero n'abana beza nuko bamukoreye kanje urumva nyine tu rero bakoreshe ya ikindi nange bamfollowing nyine nitwa Asfa Mugisha hagati ya sana fanta irimo ni Asfa bifatanye Mugisha kuri Instagram kuri YouTube mfite Asfa Official nange mfite channel nge kujya nkori ibintu bya music baduteze imbere ikigogwe comedy bakomeza baduteze imbere yo wana nyine hazashye mwakoze kandi namwe kudutumira namwe mwakoze kwitabira ubutumire yeye ni the power tv so kora subscribe nyabuna ntuve udakoze subscribe ni the power designer the young presenter in the country yeye yeah.